Mfungwa ibyo yanditse mwarabibonye. Yari azi ko nzaheramo ndagaruka, arakomeza. Ndagusuhuje kandi nkwaye ikaze wo gukomeza ugenda ukurikira ibiganiro bya MTV Show umunsi ku munsi, utwereka ko turi kumwe kandi dukunda udukurikira buri munsi. Ndagushimira kandi ko wakoze subscribe, ndagushimira ko wakanze kuri notification, iyo dushyizeho ikintu uhita ukibona mu ba mbere. Ni iby'agaciro gakomeye kandi nawe ntekereza ko uri umuryango, turi umuryango, turi abantu benshi, turi abantu banini kandi tuzabuka biturenge. This is MTV Show, njyewe nitwa Eme nk'ibisanzwe. Nanze kugira ngo duturane amakuru, nje kubabwira ku kintu kirimo kivugisha abantu benshi no ku mbuga nkoranyambaga kabisa. Mukomeje kugenda mubibona muri rusange ku mbuga nkoranyambaga, ibintu birakomeye. Ni gute abasiniya twemera, abantu tuzi ko ari abantu baduhereza urugero, baduha urugero rwiza mu itangazamakuru, twemera ko baduhereha ibintu byiza kandi bifite akamaro kandi b'abahanga, bakomeje kugenda baterana amagambo ku mbuga nkoranyambaga muri rusange? Ibi tugiye kubyinjiramo akantu ku kandi, ubundi nze no kumvisha version by version, wumve aho bigeze kandi byafashe indi ntera. Ni hagati y'abagabo babiri, Lorenzo Christian Musangamfura, umwana wo mu Kinigi kabisa, ndetse na Rugaju Reagan wivugira ko ari umwana wa hariya mu Ugasyata GKS KGR. Ahangaha bigenze bite ko bakomeje kugenda baterana amagambo? Biraza gucura iki? Birasiga iki kuri siporo nyarwanda, mu itangazamakuru ry'u Rwanda? Aba bagabo dukomeje kubona kabisa buri wese arekura video, arekura episode, tukavuga ko ari episode kuri episode, ariko ntabwo bikwiye kandi ntabwo twifuza ko ari gutyo bikomeza kugenda. Gusa twebwe tubikuramo isomo kandi tujye tuyifatiraho amasomo menshi buri gihe, kubera ko ntabwo byubaka, birasinya. Kubera ko iyo umuntu umwe aje agaharabika undi, aje akabwira undi amagambo ku mbuga nkoranyambaga, ni ibintu bibikwa imyaka n'imyaka. Iyo byageze mu magarire y'abantu ntabwo bizaba bizasibamwa ukundi. Kandi twe hano nka Eme TV Show ntabwo tubishyigikira, ntabwo tubishyigikira ibintu bidahwitse. Gusa kwibazanira mukabyumva namwe ntacyo bitwaye, kubera ko ni abantu mukunda kandi ni abantu bafite influence nini hano muri siporo y'u Rwanda ndetse no muri itangazamakuru ry'u Rwanda muri rusange, kuko ntabwo wajyaho ngo wihandagaze uvuge ngo Reagan Rugaju ntabwo ari umunyamakuru munini, cyangwa se ngo Lorenzo Christian Musangamfura ntabwo ari umunyamakuru munini muri rusange. Gusa ibyo ngibyo iyo bikomeje kugenda bifata indi ntera, bikomeje kugenda bizamuka, bituma kabisa ya mazina, cya cyubahiro, cya gikundiro bigenda bigabanuka. Ese aba new gens, new generations dufatiraho uruhe rugero? Tubikuramo irihe somo? Tujye tuberaho kwiga, ntitukabona ibintu nka entertainment gusa, ahubwo tujye tuba dukuramo n'amasomo muri rusange. Ndagira ngo nkureke noneho ukurikire akantu kandi. Rugaju ndetse na Lorenzo byafashe indi intera muri rusange. We nagushimira wakoze subscribe, nawe utarayikora kandi tubane kugira ngo ujye ubona amakuru meza tukuzanira buri munsi, agezweho, ashyushye kandi aryoshye muri rusange. Njyewe nitwa Eme, turi kumwe cyane. Iyumvire nawe. Ndihanangiriza, ariko nyine njye nanga agasuzuguro, ni ukuri nanga agasuzuguro. Iyo umuntu amenyereye ntabwo bikunda. Kuri ba minisitiri ajya ibyo yagize byose muri biriya nyine bituma mwita gore biriya byo byabo by'inyuma. Ngo mpuwe Tshisekedi tuvugane, ese uravuga ngo ndiho? Naho bagiye. Nta muntu waguhamagaye avuga ngo Lorenzo. ngo mbwira Tshisekedi, umuntu umunyamakuru Uretse. ukora igitangazamakuru cya leta. Ye. Uranga ibyo ni ibiki? Ndi umwazarendo n'interahamwe, ndi Tshisekedi. Hari uwo nasubije? Sinabyihoreye. Lorenzo. Nigeze hano ngo nsubize? Reka tube tubirekeye. Ese nakoze iki? Nakoze iki muri iki gihugu? Nicyo turi kuvuga. Umuntu n'umwe. Ntizibyemera na gato, ntabwo zibitorera na gato. Uko byagera kose, aho dusanga habayeho kurengera ntabwo twabireka gutyo, turabikurikirana. Yaho usanga abantu barimo gusa nk'aho bataka abandi, kwataka colleagues, nabyo ntabwo bikwiriye, nabyo turabyamaganye. Ndetse ababigaragaweho bafashe umwanzuro wo kubatumira icyumweru gitaha, tukabanenga ku mugaragaro. Ndetse tunibutse yuko bimwe muri ibi ngibi bishobora kuba binagize n'icyaha, ndetse bagafatirwa n'ibihano n'ibitangazamakuru byabo. Eme TV Show.